Nkimara kubyumva utyo byarankomerekeje, namwe murabyumva, kwiyakira biranga, nahise mfata abana ndabatorokana. Kubyara narababaye cyane ku buryo bwose bushoboka, nubwo bwari ubwa mbere ntabwo nzi byari byo, ariko narababaye bishoboka. Barambaze banteye ikinya nticyamfata, bambaga ndi kumva, bakuramo umwana wa mbere ndi kumva, wa kabiri ndi kumva, nuko no kundoda bandoda numva, ku buryo nagiye muri koma maramo iminsi 4 yose ndi muri koma. Dutashye turabana ukwezi kumwe, 2, 3, nyuma y'amezi 3 arambwira ati rero ndabona buno buzima ntazabushobora, ntago nabona amafaranga cyangwa si posho kugira ngo nge ndahereza abana 2. Posho y'abana 2 biragoye kuyibona, ntago nge nazajya nyibona. Ahita afata umwanzuro gutari mwiza wo kuvuga ngo aragiye, yadutaye mu ikodi aragenda. Nyuma nza kumva amakuru ko yashatse undi mugore, nkajya ntegereza nkamuhamagara, ese nta n'ifu y'igikoma waduha? Ambwira ngo nta kazi afite, ngo nta mafaranga afite. Noneho na telefone yayikuyeho ndayihamagara ikavaho, ndetse rimwe nigeze namuhamagara nitabwa n'umugore, ndamubwira ese nyiri iyi telefone ari hehe? Arangije arambwira ngo mbese yambwiye nabi cyane, arantuka kuri telefone, arambwira ngo umugabo si uwanjye, ngo nabyaye, ngo ibyo byana nabyaye ngo nzabirya, ngo nzabirohana. Noneho kubera ko uwo mugore watabyara, rimwe aramubwira ati wowe uzagende umujijishe, hanyuma umwaka umwana umwe w'umuhungu, hanyuma uze ubwo umuhungu nuhe muri aba? Umuhungu n'uyu nguyu. Yego. Tuzagenda umwaka umwana umwe. Yego, tuzagende umwaka umwana umwe w'umuhungu, hanyuma uze dusezerane. Twongere tubahe ikaze bakunzi b'Umwana TV, aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye by'u Rwanda, mu burasirazuba, uburengerazuba, amajyaruguru ndetse n'amajyepfo. Abari mu mujyi wa Kigali mwese tubahe ikaze kuri uyu murongo mukunda muri benshi. Reka kandi dusuhuze duhe ikaze abanyarwanda muri mu bihugu bitandukanye by'isi hirya no hino ku migabane yose. Nimba kandi nawe udukurikiye ukaba wumva ururimi rw'ikinyarwanda,
tugushimire kandi tuguhe ikaze cyane kuri uyu murongo mugari mukunda muri benshi. Reka nkubwire wowe mubyeyi, nimba utarazigamira umwana wawe muri ejo heza, waba uriho wibagirwa ikintu gikomeye kandi cy'ingenzi, gufunguza konti muri ejo heza kugira ngo uzigamire umwana wawe. Ukanda akanyenyeri 50 ugashyiraho 6 ugakurikiza ukongeraho urwego, hanyuma ugakurikiza amabwiriza bagenda baguha ukazigamira umwana wawe. Iyo konti umaze kuyifunguza n'udufaranga duke ugenda ushyiraho, hanyuma ejo hazaza h'umwana wawe cyangwa h'abana bawe hakagenda neza. Nanone ndi mu ntara y'Uburengerazuba, aho ngiye kuganira n'umubyeyi muri kubona hano kuri kamera z'Umwana TV. Murabona ko afite abana babiri. Ukibibona hari uburyo ushobora kuba ubyibajijeho cyane. Ushobora kuba wibaje utese ni impanga, ushobora kuba wibaje utese nabarera, cyangwa se ushobora kuba wibaje uti mbese wibajije byinshi, ariko tugiye kuganira nawe byinshi muraza kubimenya kugira ngo bigende neza. Ndakwingingira kuza kumutega amatwi cyane ko ubuhamya bwe cyangwa se inkuru ye ishobora kuba isa n'iyawe, ariko tumuteze yombi ntekereza ko waba ari umugisha tugafatanya. Reka abanze atubwire nimba abana arabe cyangwa nimba atarabe, hanyuma ibindi turabiganira. Uraho neza? Turakwakiriye ku Mwana TV, tangira utwibwira ariko uzamura ijwi bigende neza. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Nyirambonyubwabo Veronice. Abana n'abanjye uko muri kubibona bafite umwaka wuzuye. Uri Nyabade? Yego, ndi Nyabade. Niko bajya babivuga n'impanga? Yego, ni impanga. Byiza cyane. Reka dusabe abana bari ku ruhande, sibyo boye kutuderanje. Naba hano bose nimba ari aba hano binginge nk'abana ba hano urabamenyereye, utari uwa hano umusezerera atahe, sibyo? Nimba ari aba hano rero bagerageza ubaganiriza, wabajyana no ku irembo mukaba mukina rwose, ubikora uko bishoboka ariko boye kudusakuriza, sibyo? Turi kumena amatwi y'abantu badukurikiye. Mubyeyi uraho neza? Urashima Imana rero? Yego, ndakomeye. Tumaze kumenya inkuru yawe rero, ntekereza ko nanze kuyisobanura cyane kuko urahibereye, yuko ufite abana babiri b'impanga, bakaba bafite igihe kingana iki? Bafite umwaka. None umugabo ngo ntabwo muri kumwe, ubarera wenyine kandi ntacyo ufite cyo gukora, ntugira aho uba, ntugira akazi, mbese ubuzima uti burashaririye. Nibyo, umugabo ntabwo turi kumwe, twabanye ndimo kwiga kaminuza, nari nsigaje umwaka ngo ndangize, hanyuma turabana. Maze kubyara, abonye mbyaye abana baje ari babiri, umuhungu n'umukobwa, aravuga ngo ntabwo yabona ubushobozi bwo kubarera, aranta aragenda. Aho amariye kugenda yantaye abana bafite amezi 3, uko muri kubabona bujuje umwaka. Mu by'ukuri kubona icyo mbahereza, ndi mu ikodi, kubona icyo kurya ni ikibazo, mbese ni ubuzima bushariye, namwe murabibona. Reka tubanze dusubire inyuma gato. Mu buzima bwawe n'umugabo wawe hari abantu babanza bakagira amatsiko, bakavuga ngo se buriya mu kurambagizanya kwabo nta tuntu wenda tutagenze neza. Ndagira ngo ubanze wereke abantu ishusho y'uko uyu mugabo yagukunze no kugera uko mubana n'uburyo waje gusama. Donc bahe uru rugendo gato kugira ngo babanze basobanukirwe n'impamvu nyirizina uri wenyine. Murakoze. Umugabo wanjye twafiyansanyije imyaka 3. Nyuma y'imyaka 3 ngiye nari nkiri kwiga, we yararangije. Noneho aza kunsaba ko twabana. Ndamubwira icyiza nuko namanza kwiga nkarangiza. Hanyuma byabaye ngombwa yuko tubana, ntararangiza ubwo nahise menya yuko ntwite. Ubwo yaje kunsura, nyuma gato yaje kunsura, turabonana n'ubwa mbere twari tubonanye. Hanyuma arambwira ati rero guhera uyu munsi ndifuza yuko wahagarika kwiga ukaza tukaba turi kumwe, uziga nyuma.
kubera ko njye ntari nzi ibyo ari byo ndamuhakanira. Noneho maze ukwezi numva ubuzima bwanjye butangiye guhinduka. Hanyuma ndamubwira ati ese ni ibiki wakoze? Arambwira ati nagusabye yuko uba uretse kwiga ukaza. Hanyuma bampagaritse kwiga, ubwo mva i Kigali aho nari ndi kwiga muri RPRC Kicukiro, nari ndi kwiga civil engineering. Nuko ndaza turabana, agakora bikemera, nanjye naracuruzaga, yanshingiye business ndakora ngacuruza bikemera. Hanyuma aho mariye kubyara, mbyara ari babiri. Ubwo mu kubyara narababaye cyane ku buryo bwose bushoboka, nubwo bwari ubwa mbere ntabwo nari ibyari byo, ariko narababaye bishoboka. Barambaze banteye ikinya nticyamfata, bambaga ndi kumva, bakuramo umwana wa mbere ndi kumva, wa kabiri ndi kumva, nuko no kundoda bandoda numva, ku buryo nagiye muri koma maramo iminsi 4 yose ndi muri koma. Hagati aho umugabo yaragufashaga muri ubwo buzima urimo bwo kwa muganga? Yego, mu buzima bwo kwa muganga yaramfashaga, yambaye hafi, nuko ubuzima burakomeza. Dutashye turabana ukwezi kumwe, 2, 3. Nyuma y'amezi 3 arambwira ati rero ndabona buno buzima ntazabushobora, ntago nabona amafaranga cyangwa si posho kugira ngo njye ndahereza abana 2. Posho y'abana 2 biragoye kuyibona, ntago njye nazajya nyibona. Ako kazi kese hari imbaraga kari katangiye gutakaza, cyangwa wowe mu byo mwakoraga ku buryo byatuma ahita atangira gucika intege? Ngiye mu byo nakoraga naracuruzaga, ngacuruza imbuto, yego, nkabona amafaranga. Hanyuma nawe yari umushoferi, birangira ubushoferi perimi yakoreshaga ntago yari yemewe, birangira byanze. Hanyuma nawe ahita afata umwanzuro gutari mwiza wo kuvuga ngo aragiye, yadutaye mu ikodi aragenda. Nyuma nza kumva amakuru ko yashatse undi mugore, nkajya ntegereza nkamuhamagara, ese nta n'ifu y'igikoma waduha? Ambwira ngo nta kazi afite, ngo nta mafaranga afite. Mba muri ubwo buzima, abavandimwe akaba ari bo bajya bamfasha, mbese ni urugamba. Ubwo abavandimwe baba batamfashije, nkajya mu buriri nkaryama. Gusa icyo nshimira Imana yambaye hafi, abavandimwe bagiye bamfasha, abana babaho, urabona kugeza iyi saha nta kibazo bafite, gusa biba bigoye. Ubwo kuva muri ayo mezi twabonye ageze muri 7, kuko bavuze ko abana bafite umwaka kandi akaba yaragiye mu mezi 3 bamaze kuvuka. Ayo mezi yose ntarongera guhindukira ngo arebe bino bibondo bye? Ayo mezi yose ntago yigeze ahindukira. Noneho na telefone yayikuyeho, ndayihamagara ikavaho. Ndetse rimwe nigeze namuhamagara nitabwa n'umugore, ndamubwira ese nyiri iyi telefone ari hehe? Arangije arambwira ngo mbese yambwiye nabi cyane, arantuka kuri telefone, arambwira ngo umugabo si uwanjye, ngo nabyaye, ngo ibyo byana nabyaye ngo nzabirya, ngo nzabirohana. Hanyuma akimara kumbwira utyo, numvishe umutima wanjye ushengutse, ndavuga Mana, kubera iki wabyemeye kumpa abana 2 ari bo ba mbere, ukemera ko bababara gutya? Nuko ndiyakira hamwe no gusenga, nkajya nongera kuyikompoza iyo nimero, tena ikitabwa n'uwo mugore wiwe. Umugore wakantuka cyane, akankomeretsa. Noneho kubera ko uwo mugore watabyara, rimwe aramubwira ati wowe uzagende umujijishe, hanyuma umwana umwe w'umuhungu, hanyuma uze tuba. Ubwo umuhungu nuhe muri aba? Umuhungu n'uyu nguyu. Yego. Tuzagenda umwaka umwana umwe? Yego, tuzagende umwaka umwana umwe w'umuhungu, hanyuma uze dusezerane. Noneho we ntiyaza, ahubwo atuma abandi bantu. Baraza banzaniye ibyo kurya, nk'abantu bansuye bisanzwe, ndabakira. Hanyuma havamo umwe arambwira ati ariko umugabo wawe afite undi mugore, kandi umugore we ntabyara, uretse ko ari umukire afite amafaranga, atarashaka kukwiba umwana umwe w'umuhungu ugasigarana umukobwa, hanyuma bagasezerana.
ubwo nkimara kubyumva utyo byarankomerekeje, namwe murabyumva, kwiyakira biranga, nahise mfata abana ndabatorokana. Mana yanjye we. Maze kubatorokana mva aho nari ncumbitse, ndagenda njya gushaka ahandi hantu bancumbikira. Ariho tugusanze? Yego, ariho mu nsanze ubu ngubu niho ndi. Nuko ubuzima bubaho ngaho kugeza akazi kawe ko utubwiye uko by'umugabo byaje guhinduka, perime yanakoreshaga ko bwari uburyo twakita wenda budashobotse bw'amanyanga, ariko noneho wowe akazi kawe wakoraga uti narakoraga bikagenda. Umaze kubyara nibwo byahagaze, byo byagenze gute? Nkimara kubyara urumva nari mfite udufaranga dukeya nari narazigamye. Nkimara kubyara nari naradufashe nyine ndushyira ahantu ku buryo mvuga ati yenda isaha n'isaha ubuzima bwahinduka, twa dufaranga nkatwifashisha. Yego. Hanyuma yamaze kugenda gutyo, udufaranga dukeya nari mfite nari narasigaranye, ndavuga ati nta kundi ndadukoresha, nguramo agafu k'igikoma, nkagura agasukari, igishoro kirangira gutyo. Kugeza ubu ngubu kugira ngo mbone icyo kurya ni ikibazo, n'abana babiri ntabwo biba byoroshye. Murabibona ukuntu bambaye, nta mwenda bagira, nta kintu na kimwe gihari, no kuryama no kubasasira udufuka, namara kubasasira udufuka ngashyiraho utwenda twabo bakaryama nkaborosa agatenge. Yesu mwiza. Ubwo rero ntabwo biba byoroshye, ni ubuzima bushaririye. Nsenga Imana ngo izamfashe. Urabona ko umwana b'umwaka bazi kurya, babura icyo kurya bakarira cyane, nanjye bikantera agahinda nkarira. Mbese ni ubuzima bushaririye. Ubwo kubonsa byo bimeze bite? Ukibonsa se warabacukije? Oya, ndabonsa, ni ukuvuga rero ndi kubonsa. Iyi nzu tugusanzemo yo kuyishyura, uyishyura gute? Uyishyura ngaho, uyishyura ute? Iyi nzu munsanzemo nyirayo yamaze kuba yayimera ubuntu ngo mbe nyirimo, kubera ko byari bikomeye. Hanyuma nyuma yaho abona abana bari kuba bakuru, ndavuga ati kizana uko umwana akajya mfasha umwana umwe, hanyuma nanjye nkajya gushakisha nkareba ko nabona icyo barya. Ubwo yabonye nangiye kujya mbona udufaranga dukeya, kwa tundi nagahahiyemo abana, arambwira ati inzu ugomba kuzajya urayishyura. Ubu kugeza iyi saha iyi nzu ndimo ndayishyura, nyishyura 9,000. Ubwo yo nayabonye ndayamuha, naba ntayabonye ni urugamba. Biba bigoye kubona amafaranga mpahishiriza abana no kwishyura inzu, mbese ni ubuzima namwe murabibona. None ubu ngubu ubundi muri ubwo buryo bwo kuvuga ngo hari ubwo nshakisha nkakubita hirya nkakubita hino, ni ibiki ubasha gushakishamwo ku buryo wenda uvuga uti hari ubwo nkura y'igihumbi, hari ubwo nkura yo 500? Iyo wabashije kugenda ni ibiki ushakisha? Uzamura ijwi kuko bari gusakuza. Nshobora kuba nakora n'ikiyede bakamayo 2,500, nagenda kabiri urumva ni 5. Ikiyede ugikora ute n'aba bana bawe? Mpeka umwana umwe, undi nawe bakamuhaza, hanyuma isaha yo kumwonsa yagera akamwonsa. Ntabwo biba byoroshye. Ubwo nabona mbonye nk'udufaranga wenda nabona na 5, nkaba nacuruza imbuto za mbuto icyo mbonye, nasigaranaho n'ebyiri nkabazanira. Mbese ni ubuzima bushaririye, namwe murabibona. Mushyire ku ruhande urebe ko atuzi, ureba akagwa ariko twabyanze. Arashonje kuva mu gitondo ntabwo yari kubashyira ku ruhande biranze rero.
yabyanze rero neza atagwa uwo warashaka gukuraho mikoro Pasi sheri, pasi. Joa, sana ya telefone duhe oruga. Sana igiposhete cy'inyuma. Yakirire telefone. Sana igiposhete. Yinde telefone. Telefone azi ubwenge. uwo mukobwa ni uwa hano se Ni umuturanyi wo kwa boss yego. asa nano haratuje anya ni umukobwa Ni umukobwa. kumbona atoroshye Shafe wimukubita ukajya ukubita umwana. Dore goceceke. Oruga, orunera. ubwo si uwase Orunera. Yicarira hano mama. Yicarira. umutipe hano umukobwa ikiganiro yanze ko tugikora Ahagarariye hano. Arabyanze pe. Akira akantu kawe keza. Ntabwo ndongera ngaho Paul. yewe data we mbega ubuzima bwawe disi bushaririye ni ukuvuga ngo icyo kuryamaho icyo gutekamo ibyo guteka uburyo bwo kwishyura inzu mbese ubuzima bwose nta kintu na kimwe wishoboreye Ntacyo mu buzima bushariye. none rero ni iki wumva uri gusaba abadukurikiye ku Mwana TV cyane ko ari abanyempuhwe ikindi harimo ababyeyi harimo n'abasore n'inkumi bafite umutima nabo batekereza bakavuga ati ubu buzima simbwifuza mu by'ukuri ni iki wumva ubasaba gitsika umutima wawe uvuga uti iki kintu uburyo bwose bakimfashamo nanezerwa kurushaho Murakoze, murabona ko bigoye, ubuzima buragoye cyane. Icyo nabafasha, icyo nabasaba nk'abantu muri kutureba n'ubuzima namwe murabibona bano bana ntabwo biba byoroshye ko mubibona kuva mu gitondo ntabwo bararya babuze igikoma no kurya nta kintu barabona niyo mpamvu mubabona bameze gutya. Icyo nabasaba mumfashije nkabona nk'igishoro ngakora nkajya mbabonera icyo kurya byamfasha kurushaho. Noneho Imana imfashije nkabona aho kuba byaba byiza kurushaho cyane kuko biragoye kubona ahantu umuntu aba ni ahandi mbese namwe murabibona mu buzima. ihangane kandi ukomere ubuzima burimo ariko buriya mu ijuru hari Imana uko bimeze kose siko bizahora kuba warabaye umubyeyi si icyaha ntabwo ari icyaha wenda harimo utuntu tumwe na tumwe umuntu ashobora gutekereza ngo kuki bitagenze gutya ariko ibintu byose hari ubwo bigwirira umuntu atari uri gusa atari n'ubwenge niyo mpamvu twakubwira ngo komera wihangane kandi Uwiteka azakugirira neza. Reka abadukurikiye ubahe nimero yawe ya telefone utekereza ko hari uw'Imana yakoresha kandi bikagenda neza. Yego, nimero yanjye ya telefone uzamura ijwi kuko umwana ari kukurusha ijwi. Nimero yanjye ya telefone ni 0786 yewe banza umuhoze biragoye pe. Yes. Mwicaza umurebesha hano mujijishe turebe ukuntu noneho ubwira abadukurikiye telefone zawe
Ku badukurikiye nimero yanjye ya telefone ni 078 37 38 400. Ndasubiramo 078 37 38 400. Yego, amazina ariho ni ayahe? Amazina ariho ni Nyirambonye ubwabo Veronise. Imana ikugirire neza, wihangane, ukomere, kandi mu by'ukuri ndatekereza ko abadukurikiye n'abanyamugisha. Ntekereza ko dukurikirwa n'ingeri zitandukanye. Hari ufite ubuzima bwawe nk'uko babibabwiye, hari undi umeze neza kuko Imana yamugiriye impuhwe, ikamuha ibyo kurya, ikamuha n'ibyo kwambara, ikamuha ubuzima. Uzabagirira nk'umugisha. Ukomere, ntabwo kugera kure ariko gupfa. Ubuzima urimo Uwiteka azaguha igisubizo, kandi uwo mugabo wagutaye ntekereza ko igihe kizagera nawe yibuke ko yataye agaciro, yataye amaraso ye, kuko kubyara abana beza nk'aba ukavuga uti reka mfate icyemezo cyo kuva muri runo rugo ntabwo ari icyubahiro. Wowe ukomere ariko urasenga. Yego, ndasenga. Imana iguhe umugisha. Ihangane rero, kandi ndabizi ko bizagenda neza. Yego, murakoze. Yego, namwe bakunzi b'Umwana TV, tubashimire n'ukuri ku mwanya wanyu n'uruhare rutari rutoya muduhaye. Mufasha akanya katari gatoya, muradukurikirana. Ntekereza ko uyu mubyeyi ubuzima abamwo n'ubuzima butoroshye kandi n'ubuzima bukomereye. Byinshi yabivuze, aho yavuze ati nashatse umugabo ankura mu ishuri, mbana nawe, narakoraga nawe agakora, ariko byaje guhagarara. Umugabo abura akazi, cyane ko yavuze ko urupapuro rwamwemereraga gutwara ntabwo rwari rwemewe. Nuko ariko navuga ko yabaye ikigwari, ntiyakomera muri buno buzima, ahubwo afata icyemezo cyo guta urugo rwe rurimo ibibondo bye, abana b'impanga, umuhungu n'umukobwa. Uyu mudamu rero ati ubuzima buranshariye kuko singira icyo nkora, kandi inzu mbamo ni ubukode, izi mpanga nabuze icyo nziha. Ngira ngo murabibona ko ari umuntu wagowe mu buryo bwose bushoboka. Ajya kuduhamagara nuko yabonaga ari ikintu koko atekereza ko dushobora kukigeza kuri mwebwe mukamugirira impuhwe. Rero mu by'ukuri ntekereza ko ntabwo tubasabye, ahubwo turabinginze. Uwumva ahatwa n'umutima we, wumva yagira icyo akora, yahumuriza uyu mubyeyi, yamufasha. Burya nubwo wamuha igiceri cy'ijana ukamubwira ngo nicyo mbonye, ashobora kukigura amayinite agahamagara umuntu akaba yamuha amafunguro y'umunsi. Ndizera ko rero iki kiganiro nimba kigukoze ku mutima, nimero y'uyu mubyeyi twashyize muri kino kiganiro. Wamuhamagara ukamuhumuriza, wamusanga mu rugo ukamusura, ewe ushobora no mbese wamuha ubufasha bwose bushoboka. Ngira ngo murabibona ko nkora iki kiganiro yaramarira, nta bundi buryo, nta kundi, ni uku nguku bibereyeho, ni ibintu bitamworoheye. Ariko ndabizi ko muri abanyamugisha, kandi hari icyo mwakora mu byo Imana yabahaye. Reka mbashimire, ntabwo kuvuga menshi ariko kuyamara, kandi kamera yo igaragaza nyine ibihari, ntacyo tubakinze, ahubwo ubutabazi ni ubwanyu. Mbashimire kandi mbifurize amahoro y'Imana. Mbwira ababyeyi nimba utarazigamira umwana wawe muri Ejo Heza, waba uri kwibagirwa ikintu cy'ingenzi, nababwiye ko ari ugufunguza konti ukoresheje telefone yawe, aho ukanda akanyenyeri 50 ugashyiraho 6 ugashyiraho urwego, ugakurikiza amabwiriza, hanyuma ukagenda ushyiraho udufaranga duke duke. Ejo heza h'abana bawe kazagenda neza. Reka mbashimire. Ibiganiro byo ku Mwana TV nakagaruka. Njyewe nitwa Emmanuel Kanani. Imana idukunda kandi Imana y'amahoro ibahe umugisha mwese.